inshuti zisaza zidasaza rugira rugize amajyana muzahorane nazo, kandi Imana itegeka imigisha kuba mu bigega byanyu. Hari amagambo abakuru bavuga nkumva ni ubwiru. Ijambo ubwiru risobanura ibanga rikomeye cyane iryo ari ryo ryose. Mu buvanganzo nyabami, ubwiru n'imihango yakorwaga n'umwami n'abiru. Iyo mihango yakorwaga mu ibanga kandi ikagira amagambo yihariye agendana nayo. Iyo mihango bayitaga inzira z'ubwiru. Ubwiru bwari bukubiyemo amategeko yagengaga imihango y'ibwami, bwakoreshaga ikeshamvugo n'andi magambo yabugenewe, kandi ntibwahindagurikaga. Ubwiru rwani umwami n'umwiru, umwami n'abiru, abakuru n'abatoza, mutoza ishyaka ry'u Rwanda. Ngendikaza jye ni ngeri imbere y'imbaga mu ruhame rw'indemyamihigo, abagore bazahigwa, abagabo bihigwe, ingamba zose zizahiga zigomba guhigwa.